nyine ikintu nyine aho icyo kimuga kiguye. Iragenda, noneho igeze aho ngaho iragenda nyine gutya, urumva ntabwo yabonaga. Hanyuma iragenda ikora gutya ku kibuno cy'uruhande rumwe, ikora no ku kindi, nga yiwe. Cy'ikimuga? Ii. Yego. Nka yiwe, urumva n'ikabutura yari yacitse, cyari cyambaye icyo kimuga. Yo. Nyine yikubise hasi, ikabutura cyari cyambaye iracika. Nuko impumyi iraza ifata gutya, ikoze gutya ku kibuno cy'uruhande rumwe, ikoze no ku kindi, nga yiwe, ngo numva ngo amatama yagiye. Noneho igira gutya, ikora gutya mu kibuno, igira ni mu kanwa nyine, urumva irangiye nyine yakoze gutya, igira ngo ni mu kanwa ikoze. Urumva, wewe we ngo yewe, ngo amenyo yashizemo, ngo numva no mu kanwa harimo kunuka. Ibaze ni ukuri. C'est fini. Umva rero nkubwire story. Yego. Ikimuga n'impumyi. Ariko nyine muri iki gihe basigaye bavuga abantu babana n'ubumuga. Sibyo? Mm. Umunsi umwe ikimuga n'impumyi byakoze urugendo. Biragenda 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 biragenda. Nuko nyine biragenda bigera n'aho binanirwa neza neza. None se byari bigiye? Nyine urumva aho ku gasozi byabagamo amapfa yari yarateye. Noneho amapfa ateye, bijya guhahira ku kandi gasozi. Noneho muri ako gasozi n'iyo nzira niho byagiye biragenda biragenda, noneho biraruha. Urumva impumyi ntiyarebaga, ikimuga nicyo cyayiyoboraga. Yego. Story. Noneho baragiye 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 baragiye, story. Noneho ikimuga urumva nicyo cyarebaga, story. Nyine kibona ipera ryahiye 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 neza. Nuko gihita gikomanga ku mpumyi, story. Kirabwira tuzi mbonye ipera ryahiye. Mbonye ipera ryahiye, tugende nyine tugende tuyamanure, story. Baragiye baragiye, harimo akagendo. Ariko cyarirebeye kure. Nuko baragiye, noneho urumva ikimuga nicyo cyarebaga, impumyi ntabwo yarebaga, story. Nuko story, impumyi, ikimuga kiruriye, impumyi iragisunika iragisunika iragisunika, story. None se cyuriye gute? Nyine urumva impumyi, impumyi ntabwo yareba. Yego. Ariko yarabaga yakoraho ikamenya ko igiye gusunika. Yego. Story. Nuko iragiye, iragisunitse iragisunitse, urumva byarashobokaga kugisunika. Ikintuza iyi nyine ikimuga, story. Noneho kigera hejuru, story. Kiragiye kiruriye, kimanuye amapera kimanuye amapera kimanuye amapera menshi. Yego. Hanyuma kirangije, story, gikandagira ku gashami, story, kirahanuka no hasi ngo pa, kikubita hasi. Sha wiseka birababaje. Iyo nyine. None urumva bisekeje? Nyine. Cyaramanutse kubera nyine cyakandagiye ku gashami karaturika, kikubita hasi, story. Noneho ubwo ngubwo, story, impumyi urumva ntabwo yarebaga, story. Sha wiseka birababaje. Ariko nyine hariho ahantu Ni hehe? hashimishije. Hehe? Aho ngaho nyine kiri ku isi hasi. Nase urumva Mbese urumva hadashimishije? Kandi ari impanuka cyagize. Harashimishije. Urumva ari byo bishimishije? Okay. Nyine ibaze nawe ariko. Urumva cyakandagiye ku gashami kandi nticyanarebaga. Cyari ikimuga, n'undi cyaramugaye, urumva? Kirangije gikandagiye ku gashami, kirahanuka kikubita hasi. Urumva byahise biba imvune nyine yiyongereye. Urumva ko bibabaje, story. Urumva bitababaje? Aho gatoya. Ho gato gute? Nyine hamwe harashimishije, ahandi harababaye. Hasi kikubita hasi, n'undi ari ikimuga, sibyo? Story. Nuko story, ikimuga yampumira. Umva se, subira inyuma ho gatoya nyine umbwire ukuntu kikubise hasi nyine tu. Nyine cyaragiye. Yego. Nyine cyarimo kumanura amapera. Kiragenda gikandagira ku gashami, kirahananuka pa. Mbese ako gati Kikubita kari kabisi? Oya, kari kumye. Nyine cyagize impanuka nyine. Yo. Kigakandagiraho kizi ko gakomeye, gahita kavunika, kiramanuka kikubita hasi. Kikubise hasi, urumva impumyi yari iri aho hafi yumva ikintu kikubise hasi kinagongera. Yego. Noneho iragenda igira ngo nyine yumve nyine aho nyine ikintu nyine aho icyo kimuga kiguye. Iragenda, noneho igeze aho ngaho iragenda nyine gutya, urumva ntabwo yabonaga. Hanyuma iragenda ikora gutya ku kibuno cy'uruhande rumwe, ikora no ku kindi, nga yiwe. Cy'ikimuga? Ii. Yego. Nka yiwe, urumva n'ikabutura yari yacitse, cyari cyambaye icyo kimuga. Yo. Nyine yikubise hasi, ikabutura cyari cyambaye iracika. Nuko impumyi iraza ifata gutya, ikoze gutya ku kibuno cy'uruhande rumwe, ikoze no ku kindi, ngo ayiwe, ngo numva ngo amatama yabyimbye. Noneho igira gutya, ikora gutya mu kibuno, igira ni mu kanwa nyine, urumva irangiye nyine yakoze gutya, yakoze gutya igira ngo ni mu kanwa ikoze. Urumva, wawe ngo yewe, ngo amenyo yashizemo, ngo numva no mu kanwa harimo kunuka. Ibaze ni ukuri. C'est fini.